Ni umukobwa mwiza. Ya pirate. Amakuru? Ni meza, papa. Uvuye ku ishuri? Amasomo yagenze ate? Amasomo yagenze. Wabaye wa kangahe rero? Wabaye wa kabiri. Ndi kumva waratsinze 70 nangahe nako 90 nangahe? Narindwi. Yo nanjye nabaye agasore, dore furati. Kubona mama yarakwitayeho. None yagitayeho cyangwe congo ntiwarura. Umva congo, dore ntiwarura. None se umva, kubera watsinze rero naza ndakugura biswi uhagaze. Akabiswi, uzi ukuntu nari nzikumbuye. Umva ngo uzana ngo twaze tugende. Ko nimba nkugoye? Ntabwo nari ngukumbuye. Nguko ku ishuri byaba biri gucamo rero. Sha, byaba biri kugenda nyine ni gake gake. Amakuru yose kirasa. Ah, uriya mukobwa se ntabwo uzi umushiha afite. Twatetse se hari amazi wasize? Bose yagiye akaratse. Yakaratse mu maso gusa, ahubwo wowe urarara. Gusa ibyawe kuki ibi byose mwamubimaze ako kanya? Gusa ngo yarimo. Ayo sayo ayo, none urabona ayo. Gusa niba arayamute. Kuvoma, ahubwo wowe barakwiruka. Inde? Ese kugiye nta mfuniko ujyanye urawukura? Fungisha ibu. Abantu b'iki gihe barashaje. Iyi resitora. Meze bite? Uvuye he? Tutu isase wapi? Nini nka kera? Uracyanywa inzoga? Aje bugiye kuvoma. Si hakubashi wanyu hagiye hano. Harafunze. Bose wamubonye mu rugo? Wamubonye ari kugenda? Wagira bameze ishashi, vuga cyane none. Bose ntawe. Ntawe? Mukabera sindajayora. Wote. Nese uri kuja? Waperekeza se? Tugende. Mukabere nihe? Nino cyane iri. Oya ariko. Uwo tujanye natinda. Yute. Jayo wenyine, komeza iyo ugiye nawe iyo hehe. Sawa. Sawa. Ari kumeneka we. Kuri kuvuga ngo ntayahari, yavuye kuyavoma. Ipi? Oh. Mwiherekereze vuba ushobora tujane. Yase. Tujane. None se amakuru umwe yira ku kibuga? Agira. Aya ntabwo nayategereza pe, tutubireyo, ntabwo nayategereza. Urahageze iwanjye. Hariyo mwiriwe. Dore mushiki wawe. Ayiga mana, sabwire se komeza nzane. Gusa iyo niyo nyikiza umuntu udaheruka mwa. Udaheruka, njye nawe nahoraga mbona se ko njye ntajya mvumbura. Nagize zamukusha zaragabanyutse, kumbe zose ahubwo zariyongeye. Byatewe Hari n'iki? zose zunguriye. Ni ukujya mu mirimo cyane se byaguteye? Icyo nzi cyo cyazijya. Umva, jya gukora amavuba, ujye gukoropa ari amatuwarete ugira ngo. We! Ndagusetse mushinzwe nakubyara mukuru. Hey, nisiko wabigushizemo se ngo uze wifashe gutya, ujye umenya ko nkuta. Njya ku ishuri bikunanire, nawe ujya ku ishuri wamenya. Komeza wige, noneho nzarebe ko uzandusha amafaranga. Sikiga utuntu iyo tuvuye ku ishuri tuza twirya. Shakira amakuru. Nta makuru se urambaza iki? Hari icyo nzaniye? Mwese Miki yaraje? Ariko igihe nakubwiriye Miji, ngenda icyapa kimuyobora. Wambwiye se nimba yaravuye ku ishuri ko hari utuntu Ganda. yazanye? Ntabyo nzi, ceceka, wibyo umbaza ubusa. Minebe mbe mutegereje. Yihe? Ntabwo usanzwe uri umusanzu hano se? Kamwihoreye, ntabwo ndakomeza gushirana nawe, kamutegereze. Gushingurana nanjye? Ahubwo icara, igira hirya hariya hirya, ukamubera amabanga sicegari bindushya nabyo ntibibura. Ese kumbwira birakugoye? Birangoye se kurinda wambaza inzu iri hariya, ibintu byose biri hariya. Kamwihorere buri itutu. Yo, Sofi, umeze so? Ah, bimeze neza. Sana ari gukuru. Iminsi myinshi. Bimeze neza. Umeze neza. Ku ishuri amasomo ari kugenda? Amasomo aragenda. Wabaye se wakangaye? Gusa ni uwa kabiri, ntawe urenze se. Kubona ku ishuri yarakugize munini. Kubona ntarabyibushye. Waryaga ibiki? Gusa ni ibisanzwe, nta ndyo ihindutse. Nubwo ziri kukubwira ngo. Ah, hano ufite murumuna wawe ntibishoboka muvuye ahandi. Isatura. Nese ko yabaye nk'isake, mwamuhaye ibiki? Ni ibibuza byinshi byamurenze. Ako banyereje kikari njye ntabwo ngana namwe. Oh, dore n'akanya twiganira. Nta Twabuze nawe rero kugenda. Kuba warabaye inzobe. Hari inzobe utese muri wa murumuna wawe bari gushiburana ngo nambwira igihe azagira. Uzi nageze hano. Suzi ko umuntu yaho aho ukumbuye undi nyine ajya amuhora basi no kumusuhuza akamuha n'umukoro. Njye namukubagiye, arambwira ati mbabarira, amasomo avuye kwiga nibyo bijyo nzaniye. Umva, reka nkubwire. Ibintu byaragoye. Hano kubihorera. Ni amakuru se y'abandi bantu? Shana ni meza. Ntabwo ubizi. Bazi kwirekera. Yewe. Seni. Ariko we, umuntu mbonye anyuze hano agiye, umuhungu mbonye anyuze hano agiye. Arimo. We Davide! Sohoka aho ngaho, urifata njye nkajya kureba umwana wanjye nsa nabi, ntasa n'abandi bagabo bose. Reba ukuntu nsa, nabuze amazi yo gukaraba. Ariko usa neza. Nsa neza gute? Uri kubona amanuza se? Wajya ngo nawe wajya nahoze ndi kubeta ifu. Wari Ese niba wagiye- agiye kuvoma ko yaragarutse ikiduka kibereye? Yewe, nagiye kuri woshi nsanga ntayo. Hari umuntu bita Pasi, niba ari ipi, wasanga ariwe biri, niwe bakunda kuba bari kumwe. Uriya muhungu niwe njye nahaye akazi. Wowe bafitanye agakungu. Ujya ubabona? Agakungu se urambona? Oya, nibyo, pfukama aho ngaho wigeze nyerere nyerere, pfukama aho ngaho. Genda bura amazi yo gukaraba. Reba amazi ndi gukaraba ukuntu angana, amazi angana gutya. Nawe ntayakaraye. Nigifata kiyakaraba.